Bose turacyizera kuza makipe byibuze ane ya mbere. Ibyo turacyabyizera. Ane ya mbere. Cyane rwose. Tugendeye kuri filosofi dufite nshyashya kubyo twifuza gukora naho n'imbaraga ndetse n'icyaba abahungu b'ubwabo bagomba kwishyiramo kuko bafite ubushobozi bwo gukora ibirenze ibyo bakora. Bivuze kugira ngo nze mbere na mbere abahungu tubatera iteka ariko tunafatanye kwitegura faze returu kuko faze ari ibyo byararangiye ntacyo twanabivugaho. Ubu cyo tureba ni ibiri imbere, tureba match ya Marine, tukareba n'izindi match zagenda zikurikiraho. Rero twagombaga guhura, tukaganira, tukajya muri mudu ya faze returu. Nicyo. Ubutumwa nyirizina n'uko mbere na mbere tugomba kubanza kwibagirwa fazare kuko fazare yarangiye turaho tutagomba kuba ku mpamvu zaduturutseho cyangwa zitara duturutseho. Ibyo byose ibyo byabaye amateka. Ubu icyo dufitiye ububasha kuba twahindura ni faze returu. Ubwo rero bya fazare byo nabwira ko mbere na mbere bagomba kwivanamo fazare tukitegura faze returu twumva yuko tugomba gutanga ibyo dufite byose kandi tukamenya yuko urubambyingwe resume intégré badutezeho byinshi ko uburyo twarangijemo fazare mu byukuri ntago twarangije fazare nkuko bari babyiteze ko icyo twongiye muri maturité twongeramo na mobilité icyo ngicyo rero nuko uvanga no kureba abakinnyi bamwe na bamwe bakiri bato bashobora gufasha muri pressing urabona ko iyi championi irakomeye irasaba ikipe ifite abakinnyi bakiri bato bashobora gupressinga byanze bikunze ikipe ishobora kubona resulta ugereranyije ubwo rero twongiyemo na maturité umuntu ushobora kuba yakuruganiza ikipe wabonaga ko rimwe na rimwe ikipe yacu haraho wabona gukabona ibuzemo muri DRP ari nacyo kintu kinini wabonaga ibura nibwo ruko twateje kongeramo titi ariko tukareba n'ikindi uburyo twakongeramo nabandi bakinnyi ku buryo bande tushe yaba nziza ku buryo umukinnyi umwe ashobora kubura undagakina ikipe ukabona kiri ya ikipe ko nabibonye kuri ya mbere na mbere nabonye ari ibintu biri vague ntashobora gusobanura ntibiri specific ntibavuga ngo tugahanye kiretse kwenda nta nibyo nkeneye ntago hari ikintu kimwe ubona bidasobanutse kuvuga ngo tuguhanye imikino y'umupira w'amaguru itandatu ni yihise ni ya gasogi ni ya ni jurune ni ya gishuti nuvuga ngo ni ibintu biri vague ubwabyo wenda ukiza mwabaza FERWAFA niyo yasobanura kuko nge nuvyo ntacyo nabisobanuraho message yihariye nuko ikigeni cyo tugomba gukora nkuko tubisaba kintu twe tugomba kubyisaba ikigeni cyo tugomba nicyo tugomba gukora cyane ariko cyane cyo tugomba gushyiramo imbaraga scenario zo mintegre gusa kuko nabafatanya bikorwa bacu ari Imperial Blue turayisaba ko icyo gihe igomba kutuba inyuma kurusha igindi gihe cyose kuko nabafana baza ku kibuga ntekeza ko tuzashobora no kubona gukora amactivation yahagije ari umujyi wa Kigali nawo twasaba ko dushyiramo imbaraga muri iki gihe kuko ni igihe tugomba gutanga message zo kwikingiza n'ibindi bitandukanye n'ibindi bikorwa byose birewe umujyi kandi ibyo barabizi ko tubishoboye kurusha undi wariwe wese ari hypno turabasaba ko iki gihe abantu batangiye gusubira mu buzima bashyiremo imbaraga kugira ngo nizo depo zacu nazo zimuvinge ndumva buri muntu wese ari TV1 yo ntacyo itakoze mu buzima bwose yatubaye hafi ndetse itaza kuba nawe byabaye ibibazo ari Radio 1 ari n'abandi bafatanyabikorwa mu buryo bwa morale ubwo tuvuze gutyo tuvugamo abantu benshi cyane abo dukorana mu buryo butari permanent ariko n'abandi babyifuza iki ni